Maze kwanga neza neza. Hano mbonye akazi simpasubira, biba byanze. Hano mbonye akazi bikanga, kubona amafaranga biragoye, kandi ndi umusore mba nkeneye kwiyitaho. Ahazaza hanjye birakubiye rwose kugira ngo hazabe heza. Ahubwo hari abavandimwe bimukiye mu izi karitsiye vuba, kandi nabonye ari n'abakire bakunda no kwanika ibintu by'ibyenda. Ngiye nkajyanwa igishoro cy'100,000 cyangwa na desi. Ahubwo nicyo gitekerezo, ubundi bazinduka n'ubundi bagenda, kandi ibintu baba babibona gukora mu mafaranga bahembwa bakagura indi myenda, ntabwo ari ibintu byatanje. Ahubwo icyo gitekerezo ni Reka mbwira. Izi ni za karitsiye zo mu bakire, ni ahangaha ni ahandi. Ahangaha imyenda ntibuhakura, amafaranga ntiburyemo, ntabwo araba ari munsi y'100,000, ndagaswa aho gutahagiye. Uko nigenje none iki gipangu ndagira nyura nuriye byinshi, ariko iki ariko cyangwa n'amafaranga urimo satanisha yamaye, uramenye ako kantu ni kabi. Kutoka reka mbwire satani, reka mbwire nuje we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ya power. Ukayimbwa imanuka ihiye kugera mu gipangu n'umuntu arebereye imyenda 100,000 nayo ni make, ahubwo noneho ngasanga n'abagira nahamanitse kwera. Banyango baneguye rwose, vuka yimba rwose ukiye, reka nupakire neza unijye kwirira ibiceri byanjye. Kutoka reka mbwire satani, reka mbwire nuje we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ya power. I don't want peace. I want problems always. Run. Sinibye bakeya none, sinibye bakeya ndamwibye. Ubundi ikintu urimo satanisha kirangira umuntu none se ko akazi n'ubundi ko kabuze ko kananiye. Yamaye, uramenye ako kantu ni kabi. Nta murimo woroha neza neza, ncangure neza noneho ugenda ubone nyigeza ku bakiriya, ubundi imari zivuye Dubai, ikote meza yaturuka Dubai. Urimo satanisha simba ikote ryiza. Yamaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ikote y'abasore bafite abanyeshuri, amashati y'abanyeshuri, imyenda iva Dubai. Ute kwihangira umurimo umuntu yaba ipantaro meza, amatisi na jampa nziza kutoka mu gihugu, nazo mba nazibazanye n'amakaruvati ku bagabo. Naracomotse nagiye no kwishakira abakiriya. Shaka imyenda ya make, ibikapu by'abana bajyana ku mashuri, congo nziza rwose zo kujyana mu birori, imyenda myiza muze tubahere make. Ni nk'ubuntu, ni nk'ubuntu, ni nk'ubuntu, ni nk'ubuntu muze tubahere make. Sinzi ko ndobona abakiriya ndagasa. Iza komera patoro. Nipanga kujya mu isoko turi hano mu nzi. Oya twaravuze tutireka ibintu tujye tubibegereza hafi. Rwose urabona nziza cyane banzure nyina nubwo nakirirwa nigera ahubwo ndabona inkwira. Naka cyapa keza kamavuta amafaranga make cyane. Abo sana nako gatisi mbanze naka gatisi kare. Ntabwo urabona iyi ngiyi nambaye yari imaze gusaza. Dore kundya karuvati iyi ngiyo iyi irankwira rwose ntabwo nirirwa nigera. Gusa iyo ngiyo urabona yishyura. Oya ahubwo se nangaye man. Itisi ni 20,000 byonyine. Ariko nawe urahenda reba n'ubwa mbere nkuguri ugomba no kunkatura nk'umuntu wawe ariko. Ntari bimeze. 10 se. Urimo satanisha. Hano rero nari nagendanye bingahe. Yamaye, uramenye ariko ntari bibanza urebe na tuno tuboro. Oya nacyo reka njyana utu. Oya banza urebe na kano gakote, banza nakigeze nambe nkufashije. Ariko na banza ukige niwe ryaremewe. Wowe se ubu uri kungurisha uramera makeya nacyo. Nshake byose mbijyane. Iduka ryacu. Ahubwo akangaka ko ni nakanjye rwose. Oya, karebe neza, karebe ukuntu kagukwiriye. Noneho Oya, akangaka ko noneho gatukubitaho n'akano gakaruvate, nubwo mbona Oya. kacitse, ariko ni indege. Agakaruvati. Kambare, kambare. Ahubwo ndabona akangaka byavanye Dubai, byari mu ipaki imwe. Aha, ako gakaruvate. Oya, aka byari mu Utwo ikontineri imwe. dukaruvate two ngutwo aba ari oje, aba ari oje. Ngaho rero sana mwishyure, dore nigendere, njyewe nikomereze, nawe ukomeze ibyawe n'ubundi. Izo boro zose. Ahubwo se njyewe nari nagendanye amafaranga make, ndakwishyura angahe? Cyane, izo boro zose rero, shakora unyishe mwa iri kote, ariko waribonye ni oje. Oya, wembwira mwishyure man, nikomereze gahunda zanjye. Urampereza inote ya 40 gusa. 40, itatu bitanu ndakwishyura, twigende. Oya, ongeraho. Urimo satani sha. Ntacyo, itatu biri. Ahubwo wowe ngiye kuba nguhaye 2000, sibyo? Andi nayo guhereza Yampaye, telefone. yampaye, 2000 wagiye yampaye. ufitemo n'akantu, ubu ukomeza akazi nyine. Ntaribi niba uri bunyishyure kuri phone. Akira, akira mbe nkuhaye aya ngaya. Ntaribi ko nta faranga ritabara se. Ntacyo nyine. Reka nkubwire code ahubwo, reka nkwereze code, noneho uhita uyohereza. Oya, wemeye iyo code, ngenda gukorera n'ubundi, dore nawe umvunnye amaguru. Oya, n'ubutaha wowe wazajya unampamagara. Mbwira, ntacyo, nikomereze man, man. Nzima bro. Njye ndi mu kazi man, ubu duhuye naringiye. Code ni 35. 35. 76. 76. 94. Iyi ngiyi wanayifashe no mu za mbere man, ndabona nta mibare myinshi. Oya, twe Wayifashe mu za twatangiye gukora kera, dukorera Dubayi, nuko ari agashami twazanye. Urimo satani sha. Ntaribi ntabwo wagura n'agacongo se? Oya, gacongo ubwo naho ubutaha. Urimo satani sha. Bya bintu bizacamo ndagasa. Uwa mbere aguze imyenda y'ibihumbi mirongo ingahe ntashoye. Nawe undi ugiye uti aya makote meza, amapantaro meza, amashati meza y'abanyeshuri, inkweto nziza, patro. Umva, we ntabwo wa dore kugurisha. Congo nziza nziza. Oya, reka turebe aka gakapu. Njye narabuze icyo njyana ku ishuri. Agakapu keza cyane. Nangahe se? Iki ngiki kuva Dubayi ni 10,000. 10 byose se? Ndabona ufite n'utuntu tw'utunifomu. Dore urabona iyanjye, dore imaze gusaza, ave nirebere utunifomu. Turi agashati keza. Urimo satani sha. Reba, reba, reba. Utu dushati se two nanga? Yampaye, uramenye yakuvanye ni kabiri. Yego. Ushaka uramereza bitanu byonyine pa. Bitanu byose? Ni bitanu. Ndaguha bibiri. Wapi, ni ntabwo. Nareba aka ngaka ko. Aka gakapu nk'ukaturiye rero ntabwo kajya munsi y'8,000. Tuno tuva Dubayi tuba duhenze, patro. Ndabibona, ariko wowe uri mu menda kandi ndi kukugurira. Uramereza ngaha? Ndaguha bitanu. Uramereza bitanu? Yego. Nareba ugira bitanu atanu. Ni bitanu wowe n'aka nkakagura. Okay, ntari. Okay, nangahe se? Ino pantaro. Yego. Ino pantaro zarahenze pe. Ibi uzi ukuntu bino bitambaro byahenze kugira ngo Dubayi bayigeze ihagaze 8,000. Ariko nawe kuki ushaka kumenda kandi ndi umukiriya? N'ibihumbi We mbwira 8,000. tugire Ntabwo vuba. ari nk'iyo pirate wambaye, patro. Iyanjye se? Mbwira wowe nkwishyure ahubwo. Nangahe? Byose hamwe? Byose hamwe. Izi boro zose hamwe mpereza. 30, ndaguha 25. Ahubwo mbwira nkwishyure, mbwira code yawe. Code? Tubikwapanye vuba reka. 65. 65. 94. 94. 37. 37. Nigengera amakode. Wowe ndajya nanaguhamagara. Ntari bituri kumwe bro. Sawa. Ubutaha wowe uzajya umpamagara cyangwa uzane boro nzima, boro nzima, boro nzima. Humura, we tuzagura. Naho undi muntu ugiye utiyahiye congo nziza, ikote ryiza, amashati meza cyane na bag nziza, naho undi muntu ugiye atiyahiye. Rota cyangwa aho sindi kureba neza, ya myenda ko mbona imeze nk'iyo nsize nanditse, buriya ya myenda si iyanjye. Abashaka amacongo meza, amakote meza, amashati meza, muze mwigure, muze mwigure batari babibamara. Ushaka agakote keza kakure, patro, ndikubona kanakubereye. Ito rya kote ari iryanjye, siko rinatose buriya? Iriya kote? Iyo kote siko ari iryanjye cyane, wirukanse izi karitsiye ni iz'iwacu. Run. Arigeze kuracika sha, icara hasi, icara hasi. Mbabarira, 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 patro. Icara hasi. Patro, ni mu buryo bwo kwihera. Urimo satani sha. Ibindi nabishyize. N'iyindi myenda niyo ngayo nakwihera rwose. Mbabarira, patro, mbabarira, ndakwinginze, mbabarira, ntabwo nzongera. Nta n'isoni rero, nta n'isoni, abantu b'urubyiruko koko, amaboko mu mwajya no mu kiyede. Muba mwaduhaye akazi. Imana birababaje ariko Wambabare kukwamba. Bajya gukubita. Babara ntabwo nzo. Bakwanyu abashaka kwishyura. Uri bari ko imyenda bicaye n'ibashize. Nese ko ngo nabonye niyo ngo nabonye. Ngira imyenda yashize. Nese ko naona isanzwe kwiremo nabati imyenda ntabwo bayambara ko mfe kuyijyana none ndebe urimo uranyishyuza wa mugabo. Ndebe ukayishyura bumvika. Nubwo ushyura se wayibonye se ngiyo dore n'igikapu fatana igikapu cyawe niba n'icyo dore n'inkweto zawe dore ngizo urujyo mbere icyo ushaka. Ko ugomba Bashirange mubwire rero. Icyo nyakubwira. Umva ndamuzi. Yanyaye ku gisenyi cyo mu. Ariko ku gisenyi yanyayemo. Icyabonye. Izina yamaye. Nyitaye. None nyine ikintu cyo kugira abagabo beza. Zasubira muri salo. Ngende ikite nyine impamvu. Nuko nyine abana bacitse. Uwanjye ahubwo jewe nanjye reka nzarebe undi uhera. Nabi reba. Jana by'imyenda yose nabuze. Umva. Shubite. Sheri, umeze ute? Ese ni sheri wawe. Shubite. Ni sheri wawe. Ubwire, sho byagenze ute? Ese reka mubaze wowe. Reka mubaze, uyu ni sheri wawe. Sho byagenze ute? Reka mubwire. Ese wanditse sheri Umva nawe ndabicana nyakubahwa. Iki kigabo kiraje mu kimonanaga imyenda yacyo kandi ari none igure. Nyine se ndakora ibisambo, sheri ni igisambo. Reka uhure n'ibisambo, reka uhure n'ibisambo. Bagore umva sinzi ibaruwa ibaruwa. Iki se? Wamufasha ari kuyibasa. Nimba umamagana ngo nishungwa ari ngo nishiri no mugabo nakuno sinzi ibaruwa. Ni igisambo, ni igisambo. Kuvuga nacyo. Uri se afite agaciro kangana iki? Imyenda yindi yagurisha. I want problems always. Wetuza. 100,000. Nanyishyure abone kuva cyangwa sawa yohereze kuri Ikibazo cyo kuna ngo ubu rero ngo ufite sheri n'igisambo, n'igisambo, n'igisambo. Reka mubwire. Umva reka mubwire inshuti yanjye. Inshuti yanjye nawe ukunda ariko reka n'ibisambo, reka n'ibisambo. Umva. Urimo satani. Ubu rero uyu ni sheri wawe. Yewe yari n'igisambo cyawe. Nanjye rero ari wanjye ati. Ngisambo cyawe. Toka. Sheri w'igisambo. Sheri w'igisambo. Acha wewe. Wa bisambo. Urukoze cyane, urukoze cyane. Winsakuriza. Winsakuriza. Ase amafaranga waririye ku gisenyi nibyo ngo bitangiye kunyibutsa. Sinishyuriye. Warambeshye ibintu byose none ngufashe uri kwiba. Ndetse njye ibintu byose nagukoreye. Reba. Reba iyo misatsi ufite. Iyo misatsi ufite. Iyo misatsi ufite ni. Naribi. Ni imisatsi nijyanye kukirigiraho none. Ntuzongere no kumpamagara. Buri munsi shenyoko.